yose igiye gutangira mu ikipe ya Rayon Sport itangirana na Gikundiro promotion ni promotion nziza cyane score yabazaniye ituma umukozi w'ikipe ya Rayon Sport ataryorwa gusa n'umukino n'uwo mukino arimo arareba ukaba wagira icyo mubyarira ubu none aha rero turi muri promotion yitwa Gikundiro tugiye gusoza kumugaragaro dusoza iyi session ya sezo ya 2021-2022 tugiye kwinjira muri sezo ya 2022-2023 aho tugiye kureba ese 2022-2023 yo izabimeze gute niyo mpamvu rero umuntu wese wateresheje kashezi gera kuri 15 turaza kubana kuri iyi finale ndaza kwandika kumwe n'umuhesha w'inkiko atiyoborera iki gikorwa mu rwego rwo kugira ngo kinyure mu bucyo hanyuma abataragejeje kuri kashe 15 ufite urutonde rw'abantu 28 mufite kashe kuva kuri kashe 10 kuzamurukageza kuri kashe 14 ntabwo mwabashije kujya muri iki kiciro kizaguhembwa kuri iyi finale ariko namwe mufite ibihembo muzagenerwa kuri Leo Day aya mazina rero niba uri muri aya mazina zirikana ko nawe uri mu bantu bazafata ibihembo kuri Leo Day n'abantu 28 barimo Sibarurema Emmanuel uri muri aba bantu bazafata ibihembo kuri Leo Day Mukarukundo Beatrice uri muri aba bantu yitwa Ndagijimana Alphonse uri muri aba bantu yitwa Mbaga aka kazina ko karima kakanu karyohereye ukuntu yitwa Mbagaga kuba Jean Pierre niba ndisomye nawe mumbabarire hanyuma yitwa Uwimana Haye Jean yitwa Ntakiyimana Vincent aba bantu ndi gusoma mwese muzahembwa kuri Leo Day ngira gapira neza kugira ngo finali ryohe yitwa Tuyikunde Joseph ari muri abo bantu yitwa Ukwizabigira Pascal ari muri abo bantu Nizeyimana Flodouard ari muri abo bantu yitwa Nsengiyumva Telaf ari muri abo bantu bazahembwa kuri Leo Day hanyuma yitwa Murekatete Chantal yitwa Nsingizimana Eldefonse yitwa Ntakiruti na Fabien yitwa Rwabusoni yitwa Rwabuzi Soni Jean nawe ari muri abantu bazahembwa wa 15 yitwa Munyentwari Eric na uzahembwa kuri Leo Day uzahembwa wowe witwa Nyirahirwa za yitwa Zashi azahembwa nawe yitwa Nyirankwavu Saidat nawe azahembwa ari muri abantu bafite amakashe 10 kugeza kuri 18 aha kuri finale ndaza kuba mfite urutonde rw'abantu bujuje kashe 15 abangaba ndi gusoma n'abafite kuva kuri kashe 10 kugeza kuri kashe 14 bagomba kuzahembwa kuri Leo Day nawe baraza kubazabona ibihembo byabo hanyuma yitwa Hakuzimana Dadi ari muri abo bantu yitwa Nizeyimana Floda yitwa Nshamihigo Mark nawe ari muri abo bantu yitwa Habiryayo Alexi yitwa Sibo Bugingo Jean Baptiste yitwa bawufite Innocent nawe ari muri abo bantu yitwa Mukarukundo Beatrice Cyubahiro Mariam yitwa Habimana Hassan yitwa Izigihe Lambert yitwa Ntakirutimana Emmanuel Kagoma nabo bantu bagera kuri 28 bazahembwa kuri Leo Day bafite kashe ziva kuri 10 kugeza kuri 14 batuje 15 z'abantu turi buze guhemba hanyuma hano kuri set video Karim Gikundiro promotion Yes. Yakuza yatangiye ite muri rusange isaba ribemere kwitanga abantu bameze gute Gikundiro promotion uko duhora tubisobanura ni promotion igenewe abafana ba Rayon Sport ni promotion twatangiye ubwo twasinyaga amasezerano na equipe ya Rayon Sport guhera mu mwaka 2014 ariko kugeza ubu ngo bigenda ivugururwa tugenda twongeramo gahunda nyinshi cyane zatuma abafana bakomeza kuryoherwa n'ino promotion mu byigenzi rero twe tugamije muri no promotion bwa uburyo bwo kugira ngo ese ni gute score yakwegera abafana ba Rayon Sport kugira ibashe kubagezaho n'ibindi byiza score ibafite iyo promotion rero kugeza isaha muri no sezo ishize reka bariho tuza kwibanda cyane kuko abazi ibyiza byayo bagiye babona no mu myaka ishize ibihembo nyamukuru byagiye bihinduka kuri no ciro igihembo nyamukuru dufite ni itike y'umufana agomba gutsindira yo kujyana na Rayon Sport mu mikino mpuzamahanga shaka kuba ari imikino ya gishuti shaka kuba ari imikino y'amarushanwa yariyo yose Rayon Sport yafata umwanzuro wo kujya hanze y'igihugu uyu mufana itike nyamukuru turayimuha n'ibigendanye nabyo byose amahoteli restaurant kugeza agarutse mu gihugu kuri no ciro rero turashimira abantu bose babashije kuba bakwitabira igikundiro promotion ni Gikundiro promotion yitabiriwe n'abantu bagera hafi muri 700 kuko imikino yatangiye abafana batemerewe kujya muri stade kandi Gikundiro promotion akenshi uteresha kashe iyo waje kureba match ya Rayon Sport cyangwa se wagiye mu kabari ka Scoreyo umunsi Rayon Sport yakinnye ukaguramo icupa ubundi bakagutereramo kashe kuri no ciro rero turashimira abafana bose babashe kuba bakwitabira Gikundiro promotion ubusanzwe buryiteye umufana buri sezi yitangiye aragenda akajya aho Rayon Sport yatangira umukino wa mbere muwo mu rugo tuvuge nka stade regional ko ariho Rayon Sport yakira imikino yo mu rugo ukahagera ukajya mu itente riri hanze ya stade rya Skol ukagenda ukagura byere byiri zari zo zose za Skol ugahabwa agatabo k'umufana aho gatabo k'umufana kaba karimo ahantu hatererwa kashe 15 bivuze ko ari match Rayon Sport zonyine yakiriye
matches zose Rayon Sports yakiriye rero ukuje kuri match ujya kuri rya tente kandi ukavuga ngo naje kureba match ya Rayon Sports ukagura icyo kunywa cya score bakaguterera kashe ugataho ziko umunsi wa mbere wanye ndawusoje kugeza ku mikino 15 y'imikino 15 rero isojwe dukora igikorwa nk'iki ngiki cyo kugenda duhema ariko hagati iyo turaje imikino 5 dufata abagije kashe 5 tukabegereza tukabaha ibihembo bitandukanye twahembye abambere tubahemba jezi amadarapo vuvuzera aba kabiri bagejeje 10 twabahembye amakesi ya score yo kujyana ikesi n'amacupa n'inzoga byose kanyana mu rugo kajya gusangira n'umuryango tubahana jezi n'abandi tubaha vuvuzera kuri no ciro rero twifuje kwisoza ku mugaragaro tunahemba abajuje kashe 15 abarumaze gusoma nabujuje kashe kuva ku 10 kugeza kuri 14 n'abatari bagahembwe bazahembwa kuri Rayon Day bazahembwa ibihembo birimo ikesi ya score birimo ndetse na vuvuzera ndetse na jezi yari abo rero kuri iki gikorwa tugiye kujyaho tunasoza kugira ngo dusoze uno mwaka n'abafana bagejeje kashe 15 ku bihembo barahabwa rero baraza guhabwa amatike abemera kurema ikintu 15 ya Rayon Sports yose wow 15 twicaye hagana he Uratekereza score yakwicaza hagana ubwo ndumva ari muri VIP nuko uvuga ngo haba VVVIP akaba na VIP ariko abafana benshi cyane buri yice muri VVVIP nago agira amahirwe yo kwisanzura ako nanone itike twamugeneye ni itike muri VIP abafana 50 tugiye kubahereza amatike y'imikino 15 biceye muri VIP ibisanzwe abafana 50 uko bamenye no munsi aho begere aha ndi mukunda kuba muri kuri Rayon TV baraza guhabwa amatike 50 ariko mu bafana bose bujuje kashe 15 ntabwo ari 50 dufite ababishinzwe baraza kutubwira umubare wabujuje kashe 15 muri bari aba participants bagera muri 700 ushobora kwiyandikisha ugateresha kashe imwe n'uzagaruke kuri stade ugateresha ebyiri ugateresha 10 hari kuna bafana bagenda basiba imikino ari naho tubashishikariza kwitabira imikino yose ya Rayon Sports izakira mu rugo mu buryo bwo kugira ngo ugire amahirwe yo kuba watsindira ibihembo bya Gikundiro promotion usibye rero ayo matike turaza gutanga 50 yo kureba matches za Rayon Sports zose mu rugo muri VIP turaza no gutanga itike nyamukuru igihembo nyamukuru naho ze mvuga cyo gutsindira itike gwerekereza Rayon Sports mikino mpuzamahanga ariko ya nibindi bihembo bigiye bitandukanye nidukomeza ikiganiro baraza kugenda babimenya yego kurundi ruhandi reka tumusuhuze ubwo mukanya gato tujye kuba twerekereza ku yindi kote kugira ngo dutange bya bihembo imwe muri promotion ziremereye cyane muri rusange zigiye gutanga ibihembo byinshi kuri finale ubwo dufite ibihembo 50 na kimwe byose bigiye gutangwa kuri uyu munsi wa nyuma Karim wambabare nka gusezeraho ninjira mu mwanya wo gutanga ibihembo kumva afite ishusho urakoze cyane reka mbashimire ubwo mugira ibihe byiza mu gutanga ibihembo nanjye ndaza kuba ninjiye nk'abandi bafana bose menye uyu muntu ugize amahirwe yo gutsindira itike yo guherekeza Rayon Sports abaye nje abaye wowe DMC ngo nta uramu rusuje ashinzwe iki muri iki gikorwa uramu rusuje njye umukanya arambwira ko nkeka ko bataza kukwemerera sawa urakoze cyane urakoze cyane hanyuma reka dufate pause ntoya cyane tugaruke twerekereza mu gice cy'ingenzi cyaduteranyirije ahanga ni Gikundiro promotion final aho tugiye kureba ese ni bande bagera kuri 51 bose bagiye kwibukana ibi bihembo mu bitabiriye Gikundiro promotion iya 2022 2023 niba warayipinze 2021 2022 yitabire 2022 2023 gahunda zose zigende neza cyane reka twitse gato mitengaruka mu kanya twerekereza muri iki gikorwa nyamukuru cyo guhemba
Reka twongere tubahe ikaze. Iyi Gikundiro promotion muri rusange reka nakire kuri pano muri rusange hano umunyamategeko wacu giye kudufasha kugira ngo tumenye abegukanye ibihembo akaza neza kuri pano yacu. Murakoze cyane. Ego. Hanyuma amazina yanyu ni nde mugiye kudufasha muri uyu muhango kugira ngo abantu bamenye ugiye kudufasha muri rusange. Yego. Nitwa Maître Mumureke Kangabe Josiane, nkaba ndi umuhesha w'inkiko w'umwuga, nkaba ngiye rero gufasha kugenzura, niyo mpamvu ari njye waje kubyikorera ko iki gikorwa kiri gukorwa mu mucyo usesuye. Murakoze. Yego, hanyuma ufite abantu bange tugiye kwinjirana muri promotion. Ufite abantu 36. 36. Reka dutumire umukobwa wacu kugira ngo tuyite tunatangira vuba ku muri sekane, azanye aka box kacu kugira ngo tumenye abagiye gutsindira ibihembo muri promotion y'uyu mwaka. Muranezerewe ko mugiye gutanga ibihembo? Cyane cyane. Sinze murama ibihembo cyane rwose niba urimo muri aya mazina uramutse urimo yego niba waragejeje kuri kashe 15 yego hanyuma aga akamvirope karimo ayo mazina muri rusange ndabona bakazanye amazina yose yaba abantu 66 wow abashyizemo arabivanze ubu noneho tugiye gutangira tunahemba muri rusange aba bose bitabiriye iyi promotion hanyuma rero niba nta kindi kintu bifuza kubwira abantu twita dutangira tugahemba abo bantu ku buryo bwihuse cyane we ntacyo twamara abantu amatsiko tugahita twinjira mu gikorwa murakoze nitwe gusoma amazina y'umunyamahirwe wa mbere wamasangira umukama ntabwo nemerewe gukora kuri ako box nge nemerewe gusoma izina gusa uribuze komeresa aravanga aravanga umunyamahirwe ntabwo bigombera kubanza uvanga kenshi yego amazina nagaba yareba akozemo agiye kuma umunyamahirwe wa mbere tugiye gusoma aramumaye ninde ndabumbura uyu ni umunyamahirwe wa mbere kubonetse aba banyamahirwe 50 tujye gufata ba mbere muri rusange bazatsindira kureba ikipe ya Lyon Sport sezo yo bazatsindira iyo season ticket yo kuzareba imikino 15 yose ikipe ya Lyon Sport izakira uyu nguyu yitwa Sibo Rurema Emmanuel ufite inimero niwe munyamahirwe wa mbere utsinze ushatse wavanga none tukakira n'undi wa kabiri ya ruwa mbere arakoze cyane ya ruwa mbere yitwa Sibo Rurema Emmanuel tunamushimira cyane aha munyamahirwe wa mbere munyamahirwe wa kabiri n'uyungu yitwa Bihoichi Inyas yanatanze mu kinyarwanda kugira ngo bigende neza yitwa Bihoichi Inyas niwe munyamahirwe wa kabiri utsindiye ikindi abanyamahirwe bagira kuri 18 umeshwe yitwa gomba komeresa yitwa Bihoichi Inyas wa kabiri wa kabiri bagiye kumumeresa ndumva mfite amatsiko yo kubareba umunyamahirwe wa gatatu uyu yitwa Nizeyimana Jean Baptiste undi munyamahirwe nawe ugomba kuzabona igice uzabona kuri Leo de umunyamahirwe wa gatatu 47 bose tugomba kubonamo abo banyamahirwe bagira kuri 50 muri rusange bagomba kuzura bagahabwa izo tike zo kuzabishya muri VIP gahunda zikanyitwa Nizeyimana Jean Baptiste uyu nundi nawe tugiye kwita duhemba abanyamahirwe impamvu ndi kubashyira muri kano kamvirope ni mu rwego rwo kugira ngo nitujye gutangira tike nabo baze kwishyura guhabwa andi mahirwe kuko nta muntu utabuze kuba yemerewe kujya muri itumba yitwa Zirimwabagabo Yusuf nawe ni umwe muri abo banyamahirwe musigaye 46 bo kuba twarewe mu rusange kuko bane bamaze kurangira bane uyu nawe namubonye mana yanjye we yitwa Linda Josiane nawe niwe mwari n'umutegarugori wa mbere utsinze yitwa Linda Josiane nawe ari muri abo ngo dusigaranye 45 bakureba uru rugendo rw'abantu 45 tugomba kuba dufata ese nidutekereza uraza kwegukana amahirwe niba nawe warayikinnye waruje kashe 15 ugomba kuba uri muri aba bantu 66 twamaze kuba tuvanamo abagera kuri 5 uyu nundi tubonye munyamahirwe yitwa Karimunda niyo mugabo uyu mugabo nawe n'undi munyamahirwe tubonye muri rusange utsindiye iyi season ticket abandi basigaye nabo tujye kugenda tubabona kugeza igihe turi buze kuzuriza abanyamahirwe bagera kuri 50 maze kugira 1, 2, 3, 4, 5 uyu yari uwa gatandatu uyu ni uwa karindwi uyu nguyu yitwa amazina ye yitwa Munyentwari Eric nawe n'undi munyamahirwe muri rusange utsindiye iyi tike Munyentwari Eric nawe yari uwa karindwi mu banyamahirwe uyu ni uwa munani uyu ni umunyamahirwe wa munani winjiye muri promotion yitwa Rukundo Theonest ni uwa munani muri rusange nawe n'undi munyamahirwe utsindiye iyi tike uwa munani uyu ni uwa cyenda tugiye kwakira uwa cyenda
uwacenda yitwa Gatare Silas nuwacenda mu banyamahirwe bagomba kuba batsinda Gatare Silas nawe uri umunyamahirwe utsindiye kuzarema ikino 15 yose ikipe ya Lyon Sport nta kiguzi na kimwe usabwe ndetse unameze neza cyane Uyu ubwo ndo wakangaye tugezeho uyu ni wa 10 uyu ni wa 10 yitwa Sandalali Jean Leo nawe nundi munyamahirwe utsindiye itike yo kuzarema ikintu gira kuri 15 yose y'ikipe ya Lyon Sport nta kiguzi na kimwe asabwe uyu ni wa 11 yego uba 11 yitwa Hategeka Imana Masudi nawe nundi munyamahirwe umeze neza cyane uyu we yari wa 11 ngo dusigaje 39 aba bantu 39 nanye nshobora kuzamo undi uyu ni wa 10 nakabiri uyu ni wa 12 yitwa Hakuzimana Dadi nawe nundi munyamahirwe utsindiye iyi season ticket tujye kureba ubwo uyu nguyu ni wa 13 abantu ajya yitwa Mushimimana Claude nawe nundi munyamahirwe utsindiye kuzareba ikipe ya Lyon Sport sezo yose uyu tugezeho ni wa 14 Uyu wa 14 we yitwa Niyonsaba Hassan nawe nundi munyamahirwe muri rusange utsindiye igitike. Niyonsaba Hassan undi munyamahirwe utsindiye igitike. Niyonsaba Hassan undi munyamahirwe utsindiye igitike. Hanyuma uyu nguyu ni wa 16. Uwa 16 yitwa Mbonimpa Edward undi munyamahirwe nawe utsindiye itike izamwemerera kureba iyi mikino. Ya Lyon Sport igera kuri 15 yose zakira nta kiguzi na kimwe asabwe yicaye muri VIP uyu mayi nu wa 17 uwa 17 wa 17 wa ndagaciye kera imbaraga nyinshi cyane yitwa Habiryayo Alexi nawe nundi munyamahirwe utsindiye kuzareba imikino ya Lyon Sport yicaye muri VIP igera kuri 15 yose rizakira kuri stade ya Kigali nta kiguzi na kimwe asabwe ugiye kuma nu wa 18 Munyamahirwe wa 18 yitwa Kamenyeri Lambert nawe nundi munyamahirwe utsindiye iyi tike muri Gikundiro promotion kuko nawe yujuje amatike agera kuri 15 Kamenyeri Lambert nawe utsindiye iyi tike kuzarema ikino 15 yose y'ikipe ya Lyon Sport umerewe neza cyane muri VIP uyu nguyu ni wa 10 wa 19 yego 19 yitwa Havugimana Fidel nawe ni wa 19 muri rusange mu batsindiye aya matike itike yo kuzarema ikino igera kuri 15 yose yicaye muri VIP nta umwishyuza tugeze kuwa 20 uwa 20 yitwa Ndagijimana Jeanepo undi munyamahirwe wa 20 nawe utsindiye itike yo kuzareba imikino 15 y'ikipe ya Lyon Sport yicaye muri VIP nta umukoma mu nkokora Leo Nepo nandi mazina nkayo nabantu nagiye mbona banyize mu maso batsindiye aya matike wa 21 wa 21 yitwa Bugingo Eli nawe nundi munyamahirwe utsindiye iyi tike yo kuzareba imikino 15 y'ikipe ya Lyon Sport adakombwa mu nkokora yicaye muri VIP iruhande rwa Lyon Sport TV wa 22 wa 22 azinze mu gapapuro kanini koko yitwa Cyubahiro Mali nguyu numugabo witwa Cyubahiro Mali utsindiye nawe itike yo kuzareba imikino y'ikipe ya Lyon Sport 15 yose zakira yicaye muri VIP Cyubahiro Mali nawe uri muri abangaba batsindiye itike yo kuzareba muri rusange imikino 15 uyu tugezeho wa 22 22 yitwa Musoni Jean Paul wa 22 yitwa Musoni nawe nundi munyamahirwe utsindiye itike yo kuzareba imikino ya Lyon Sport yicaye muri VIP adakomwa mu nkokora uyu nguyu tugiye gufata 23 yitwa Rwarutabura nguyu undi munyamahirwe utsindiye itike yo kuzareba imikino y'ikipe ya Lyon Sport muri VIP yicaye atuje ameze neza ni imikino 15 ndabisubiramo yicaye muri VIP gahunda zose zikagenda neza cyane ugiye kumuwa 24 umpaye babiri 24 wa 24 yitwa Mushimimana Jeanne nawe nundi munyamahirwe muri rusange utsindiye uyu ni umunyamahirwe wundi utsindiye tike kuzicara muri VIP akareba imikino 15 y'ikipe ya Lyon Sport muri rusange abikesha iyi promosiyo yitwa Gikundiro
Ugiye kuma wa 25. Ubwo kiraba turaba tugeze muri kimwe cyakane. Ya, none tugire vava kugira ngo abantu bandi basigaye byose bigende neza cyane. Yitwa Musabimana Emmanuel nawe n'undi munyamahirwe utsindiye itike imwemerera kureba imikino 15 y'ikipe ya Lyon Sport adakombwa mu nkokora yicaye muri VIP. Emmanuel arakoze cyane. Uyu ni wa 26 yitwa Kwihangana Elisa ameze neza cyane nawe n'umwe mu banyamahirwe batsindiye itike y'imikino 15 yicaye muri VIP nawe mukoma mu nkokora. Kigeze kwa 27 yitwa Ndagijimana Marke nawe n'undi munyamahirwe utsindiye itike imwemerera kuzareba imikino y'ikipe ya Lyon Sport nta muntu n'umwe umukoma mu nkokora. Tugeze kwa 28. Yego, 28. 28 yitwa Rwabuzisoni Jean nawe n'undi munyamahirwe utsindiye itike yo kuzareba imikino igera kuri 15 yose y'ikipe ya Lyon Sport adakomwa mu nkokora. 29. Uwa 29 yitwa Mutezintare Jean Paul undi munyamahirwe utsindiye itike imwemerera kuzareba imikino y'ikipe ya Lyon Sport 15 y'ikipe muri VIP nta umwishyuza yicaye neza yinjiye neza muri stade muri rusange. Uyu ni uwa 30. Uyu wa 30 yitwa yitwa Mumararungu Honorine nawe n'undi munyamahirwe utsindiye itike imwemerera kuzareba imikino 15 y'ikipe ya Sport yicaye muri VIP afere zose zikagenda neza cyane. 31 yitwa Ngabo Nziza Rodrigue undi munyamahirwe muri rusange utsindiye itike imwemerera kuzareba imikino y'ikipe ya Lyon Sport igera kuri 15 amerewe neza cyane yicaye muri VIP ngo yitwa Ngabo Nzima Rodrigue. Uwa 32. Uwa 32 yitwa Uwambayinema Estelle nguyu nawe Uwambayinema yitwa Uwambayinema Estelle nawe n'undi munyamahirwe utsindiye itike yo kuzareba imikino 15 yicaye muri VIP ntawe umukomye mu nkokora. Yego, 33 dusigaje abantu 17 yitwa Ndikumana Jonadab nawe atsindiye itike imwemerera kuzareba imikino y'ikipe ya Lyon Sport amerewe neza cyane yicaye muri VIP ntawe umukoma mu nkokora. Jonadab uyu ni wa 34 yitwa Bikorimana Jean-Claude nawe atsindiye itike imwemerera kuzareba imikino y'ikipe ya Lyon Sport ntawe umukoma mu nkokora muri rusange yicaye muri VIP ntawe umukoma mu nkokora. Hanyuma yitwa Hategekimana Masoud atsindiye itike imwemerera kuzareba imikino 15 y'ikipe ya Lyon Sport yicaye muri VIP ntawe umukoma mu nkokora yitwa Hategekimana Masoud. Tubibutse ko iyi ni Gikundiro promotion turimo turasoza yatangiye ubwo umwaka w'imikino watangiraga kuri Lyon Sport Day araza kuronshingwa season nshya ya Gikundiro. Yego, 36. Uyu ni wa 36. 36 yitwa Ntakirutimana Kagoma. Nawe n'undi munyamahirwe utsindiye itike imwemerera kuzareba imikino y'ikipe ya Lyon Sport ntawe umukoma mu nkokora yicaye muri VIP. Kagoma. 37. Uyu ni wa 37 yitwa Munyabugingo Samson. Munyabugingo Samson utsindiye itike ikwemerera kureba imikino ya Lyon Sport yicaye muri VIP gahunda zose zikagenda neza cyane. 3. Yego, asigaye abantu 12. Nitumara gusoma yungu yarabasigaye abantu 12. Yitwa Niragire Jean Robert nawe n'undi munyamahirwe utsindiye itike imwemerera kuzareba imikino 15 y'ikipe ya Lyon Sport yicaye muri VIP gahunda zose zikagenda neza cyane. 39 yitwa Nizeyimana neza cyane nawe emera kuzara imikino y'ikipe ya Lyon Sport amerewe neza cyane. Lambe nawe utsindiye itike uzaba wicaye muri VIP. Uyu wa 40 yitwa Nsengiyaremye Rucagu nawe undi munyamahirwe utsindiye itike imwemerera kuzareba imikino ya Lyon Sport 15 yose izakira yiyicariye neza ntawe umukoma mu nkokora akicara muri VIP akareba match amerewe neza cyane. 41. Dusigaje abanyamahirwe 9 bonyine
yitwa Maika Agnes nawe atsindiye itike imwemerera kuzareba imikino y'ikipe ya Lyon Sport yicaye muri VIP yitwa Maika Agnes uri umunyamahirwe gutsindira nawe itike kuzarebera imikino ya Lyon Sport muri VIP 15 yose y'ikipe izakira ni Maika Agnes yari wa 41 tugeze kwa 42 wa 42 niwe tugezeho ubu nonaha wa 42 uyu ni wa 42 yitwa Ndatimana Daniel uyu mu banyamahirwe 50 bemerewe amatike yo kuzareba imikino 15 y'ikipe ya Lyon Sport umerewe neza cyane wicaye muri VIP Ndatimana Daniel umunyamahirwe rwose warakoze cyane kwitabira Gikundiro promotion tugeze kwa 43 yitwa Uwiringiyimana Ejeni uri umunyamahirwe umerewe neza cyane urumwe mu banyamahirwe ne batsindiye amatike 15 yo kuzareba ikipe ya Lyon Sport wicare muri VIP reba match zose ikipe ya Lyon Sport igomba kuzakira yitwa Uwiringiyimana Ejeni warakoze cyane kwitabira Gikundiro promotion kuri iyi episode ya sezo 2021-2022 dusigaje batandatu tugeze kwa 44 kuko tugomba guhemba 50 ya matike yitwa Habyarimana Siriac iyi kipe ya Lyon Sport iryana gutya nawe uzaba uyireba wicaye muri VIP imikino 15 yose izakira uzaba wemerewe kwinjira ku kibuga utishujwe wicare muri VIP umererwe neza cyane hanyuma rero warakoze kwitabira iyi Gikundiro promotion uyitwa Habyarimana Siriac nawe numwe mu banyamahirwe batsindiye yitike muri Gikundiro promotion tugeze 45 hasigaye batanu niyo basigaye yitwa Senjiyumva Alphonse umwe mu banyamahirwe batsindiye iyi tike ikwemerera kuzareba iyi mikino y'ikipe ya Lyon Sport igera kuri 15 hanyuma uyu ni wa 46 yitwa Shaka Didier umunyamahirwe wundi watsindiye itike kuzareba imikino 15 umerewe neza cyane muri Gikundiro promotion warakoze guteza tike yawe ikagira amakashe 15 warakoze cyane uri umunyamahirwe rero na utsindiye kuzareba imikino 15 y'ikipe ya Lyon Sport wicaye muri VIP umerewe neza cyane yitwa Shaka Didier ameze neza cyane wa 47 hasigaye batatu niwe tugomba kumenya batatu yitwa Kimenyi GDD amazina arahinnye ariko yitwa Kimenyi nawe nundi munyamahirwe muri rusange watsindiye itike umerewe neza cyane Kimenyi warakoze cyane kwitabira Gikundiro promotion hasigaye Yego uyu nguyu umaye Yego 48 48 yitwa Gacuma Makuba Kamayile undi munyamahirwe watsindiye igitike cyo kuzareba imikino y'ikipe ya Lyon Sport muri rusange igera kuri 15 hanyuma rero hasigaye bace cyane kugira ngo dusoze tumenye aba 50 uyu nuwa 49 uwa 49 yitwa Mugabo Auguste undi munyamahirwe muri rusange watsindiye yitike yo kuzareba imikino 15 y'ikipe ya Lyon Sport amerewe neza cyane uyu wa 49 uyu tugiye gufata niwe wa nyuma n'uwa 50 uyu nguyu witwa Mugabo Auguste warakoze cyane kwitabira iyi Gikundiro promotion warakoze cyane uzitabira n'indi season uyu twakiriye niwe wa nyuma niwe munyamahirwe wa 50 matike agera kuri 50 score yaguze kugira ngo affaire zose zigende neza cyane yitwa Ntibangumugabo Theophile umerewe neza cyane umunyamahirwe watsindiye itike muri rusange ya 50 yamwemereraga kuzareba imikino yose y'ikipe Lyon Sport yicaye muri VIP uyera umunyamahirwe wacu wa 50 ubwo rero n'uyu wa 50 tuyisoze promosiyo Rayo Day aribwo duhemba umuntu ugomba kuzegukana iri ya tike y'indege. Oya tugomba guhemba uzegukana tike y'indege tugomba kumuhemba. Nawe tumuhemba uyu muntu. Nawe ahemba. Kugira ngo birangirire rimwe. Reka amatike twongere tuyasubizemo kugira ngo uyu muntu nawe umwe ahembwe muri rusange kuko aba bantu barakoze muri rusange. Nuwa nyuma agiye gutsindira itike. Y'indege yo guherekeza ikipe ya Lyon Sport muri Gikundiro promotion niwe munyamahirwe urutse abandi bose
mbabari ruvange neza byongera byivange byivange duhemba umuntu wanyuma duhemba umuntu wanyuma duhemba umuntu wanyuma mbabari ruhagarikira aho ngaho duhemba umuntu umwe w'umunyamahirwe ugiye gutsindira itike y'indege. Oh my god mana wambajije akabari nge mana mfasha mfasha benge wampa umuntu umwe n'ukuri tugatora umuntu ugiye gutsindira itike iruta izindi zose ndamwakiriye n'uyu nguyu n'uyu ninde n'umuntu ugiye gutsindira itike nkuru yo kuzaherekeza ikipe ya Rayon Sports yicaye mu ndege yitwa Mungu Arakarama Deo Deo ni wowe munyamahirwe uruta abandi bose kuko utsindiye itike y'indege yo kuzaherekeza ikipe ya Rayon Sports mu mikino yose izakira muri rusange. Oya ntabwo ari imikino yose kuko itarungose munyamategeko n'umukino umwe ariko ukaba ufite itike y'indege yo kuzaherekeza ikipe ya Rayon Sports. Nta kintu nakora usibye kugushimira kuko wamfashije tukamenya aba bantu n'ukuri wakoze cyane. Yego namwe mwese mwabanye natwe kuri iyi live mwakoze cyane reka dusoze tubabwira ngo muzabe mwitabire Rayon Day kugira ngo dutangire Gikundiro promotion ya 2022 2023 nimugire ibihe byiza. Bye bye bye.